kuguha ikaze mukunzi w'akadasohoka wacu. Uyu munsi mu gace twahariye Nyiribigwi. Nyiribigwi uyu munsi ni umuhanzi w'umunyamerika mu njyana ya Country Music Hall. Akaba n'umwanditsi w'indirimbo. Yatangiye kuririmba mu njyana ya solo mu mwaka w'1971. Akaba azwi ku izina ry'iribyiniro rya Gentle Giant. Si umugabo ufite amateka ameze gutya ni mu ntoki. Katuze turebere hamwe muri kumwe nanjye Jibril Dab. Don William yavutse ari umwana wa gatatu ku itariki 27 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1939 avukira muri Florida no muri leta ya Texas muri leta zunze ubumwe za Amerika. Ababyeyi be ni Lovetta May wavutse mu 1914 apfa muri 2007 na James Andrew wavutse mu 1898 apfa mu 1982. Yakuriye muri Portland muri leta ya Texas. Asoreza amashuri ye mu kigo cya Gregory Portland High School mu mwaka w'1958. Nyuma ababyeyi be baje gutandukana, bakoze divorce. Yavutse yitwa Don Ray William, akaba azwi ku izina rya Don William. Yacurangaga vocal, guitar ndetse na piano. Uyu muhanzi indirimbo ze kubera ukuntu zari zikunzwe zaje gusubirwamo n'abandi bahanzi barimo Johnny Cash, Eric Clapton, Claude Russell, Lefty Freeze, Josh Turner, Sonny James, Alison Cruz, Kenny Rogers ndetse n'abandi. Indirimbo ze zamamaye henshi cyane ku isi harimo mu Bwongereza, Australia, Ireland, Ukraine, India, Cameroon, Nigeria, Ghana, Kenya ndetse n'ahandi iwacu ntizatanzwe kuko na n'ubu indirimbo ze ziracyakunzwe na benshi. Muri 2010 ishyirahamwe ry'injyana ya country ryashyize Don William mu bantu nyingi ya mwamba mu njyana ya country. Ibi bikaba ari icyubahiro kiri hejuru mu ruganda rwa muzika muri iyi njyana ya country. Ku itariki 25 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 2019 ikinyamakuru The New York Times cyashyize Don William mu bahanzi barenga ijana ibikoresho byabo byangirikiye mu nkongi y'umuriro yibasiye inzu z'imiziki studio yabaye mu mwaka wa 2008. Ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka wa 1963 mukuru wa William Kenneth yarapfuye yishwe n'impanuka y'umuriro afite imyaka 29. Impano ye yatangiye ubwo yashingaga itsinda ry'abaririmbyi ryitwa Poso Sekomo mu mwaka wa 1964. Mu gihe itsinda ryari rimaze gusenyuka yaje kujya muri Nashville aho yakoze indirimbo yitwa The Shelter of Your Eyes mu mwaka wa 1973. Mu myaka yakurikiyeho yaje imbere ku rutonde rw'indirimbo zikunzwe harimo I wouldn't want to live if you don't love me. Ntago nakwifuza kubaho mu gihe utankunze. Ibyishimo bya Don William ni mu gihe buri ndirimbo ye yabaye muri 40 za mbere zari zikunzwe kuri Billboard Country Chart kuva mu mwaka wa 1974 kugeza mu 1991. Muri icyo gihe indirimbo yise She Never Knew Me ntiyigeze amenya ndetse na It Must Be Love. It must be love, it must be love. Byakabaye urukundo nizo zagize umwihariko. Ariko mu 1981 indirimbo ye yitwa I Believe in You, nizera muri wowe, yabaye ya 24 mu ndirimbo ijana zari zikunzwe muri icyo gihe. Muri 2016 nibwo William yakoze igitaramo cye cya nyuma. Ubundi aravuga ati nicyo gihe cyo kumanika ingofero yanjye ubundi nkishimira ibihe bituje ndi mu rugo iwanjye. Ndashimira abafana banjye, inshuti zanjye ndetse n'umuryango wanjye kubw'urukundo rw'akaramata n'inkunga. Ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 9 2017 nibwo humvikanye inkuru y'icamugongo yuko uyu mugabo atakibarizwa mu isi y'abazima. Yapfuye afite imyaka 78 apfira muri Mobile muri leta ya Alabama muri leta zunze ubumwe za Amerika. Don William yapfuye yishwe n'indwara yibasiye ibihaha emphysema. Kugeza na n'ubu indirimbo ze ziracyakunzwe na benshi. Ikiganiro mwateguriwe agezweho nanjye Jibril Dab. Dukomeze kubana kuri ino channel yacu. Niba iki kiganiro wagikunze kanda like. Niba kandi hari
undi wifuza ko twazakubwiraho siga muri comment. Kandi niba wifuza ko ibindi tuzadushyiraho ako kanya uzajya uhita ubibona mu ba mbere, ntibagirwe gukanda subscribe undi ugakanda ku nzogera ugakanda muri all kugira ngo uzajye ubona byose dushyizeho. Amahoro y'Imana bane namwe. Astra Vista.